Ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu. Amazina ni Gakwisi Jeanne. Reka dutangire dusenga Imana. Mana Data, turagushimye, turakubashye, wagize neza kuba mu ruhande rwacu. Jehova, tugushimiye ineza yawe itarondoreka kuri twebwe. Rero tugiye kwiga ijambo ryawe Jehova, turakwingingira kugira ngo Umwuka Wera musesenguzi abe ari umanuka asesengura rino jambo, kandi imitima igiye kuryakira ibe imbuto itabora muri bo. Turakwinginze kugira ngo ukomeze kubana n'abera bose, ubakomereze amaboko, barinde icyabahiga cyose. Turasengera abatarakira ijambo ryawe kugira ngo nabo, Mwami, umucyo wawe barasire, bakire ubuzima, bakire kubaho, kuko wakiriye Kirisito aba yakiriye ubuzima. Turasenga rero kugira ngo aka kanya ineza yawe yome kuri buri muntu wese. Ni mu izina rya Kirisito Yesu tubisenze twizeye, amen. Tugiye gusoma ijambo riri muri Yesaya 40, riravuga ngo: "Ijwi ry'urangurura." Umurongo waho wa mbere uravuga ngo: "Nimuhumurize abantu banjye, mubahumurize, niko Imana yanyu ivuga. Muvuge ibyururutsa imitima ab'i Yerusalemu, mukomere, muhabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho gukuweho, n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka." Amen. Iri jambo ni ijambo rigaragara nk'aho ari ijambo ritoya, ariko ni ijambo rinini mu buryo bw'umwuka. Yesaya yandika aya magambo, yashakaga kuzanira ihumure Abisiraheli. Yesu ashimwe. Kubera igihe bari barimo, bari bari mu gihe kigoye, bari bari mu gihe kiruhije, ariko aravuga ngo duhumurize abantu. Nk'uko Abanyarwanda uyu munsi bari mu gihe kigoye, turi mu gihe cy'icyorezo ubona gikomeye. Nanjye nzanye ijambo rivuga ngo nimuhumure. Yesu ashimwe. Reka Umwami Imana aze atugirire neza. Yarakomeje arasoma, aravuga ngo tubwire ngo Abisiraheli ngo ko bahaniwe ibyaha byabo cyangwa ibicumuro byabo. Nanjye uyu munsi wa none ndababwira ngo nimukomere. Hejuru y'ibyorezo hari imbaraga z'Imana, hejuru y'uburwayi hari imbaraga z'Imana, hejuru y'urupfu rukomeye Kristo ararudukiza, kuko ashobora byose. Haleluya. Rero iri jambo nje kubahumuriza, nje kubabwira ngo nimukomere, kuko Umwami Imana ari hejuru ya byose. Haleluya. Iyo dukomeje, umurongo waho wa kabiri uravuga ngo muvuge ibyururutsa imitima. Haleluya. Ngo yabe i Yerusalemu. Ngewe nje kuvuga ibyururutsa imitima y'Abanyarwanda. Haleluya. Kuko imitima irahangayitse, imitima irahabye, kubera turi muri situation itari nziza, turi muri situation turi kuburamo abacu, abandi bari kurwara, birakomeye. Ariko hejuru yo gukomera y'ibyo turebesha amaso, Kirisito ari hejuru ya byose, akomeye kubirusha, abirusha ubukana, arusha icyorezo ubukana. Haleluya. Niyo mpamvu rero nzabona no kubabwira ngo nimuhumure, Kirisito yanesheje byose. Haleluya. Iyo ukomeje rero ugasoma hano hantu, usanga havuga ngo mukomere, mubabwire ko intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe. Haleluya. Ndagira ngo mubwire wowe uri kwakira rino jambo, haleluya, ko Kirisito hejuru y'ibyaha byawe, hejuru y'ibyo uri gukora bitari bikwiye cyangwa wakoze, Imana yo mu ijuru izanye imbabazi. Hejuru yo kwakira Kirisito Umwami n'Umukiza, bivuga ngo akubabariye ibicumuro. Wowe wakiriye iri jambo kandi ukaryakira nk'ijambo rifite agaciro muri wowe, bivuga ngo iyo wakiriye ijambo, wakiriye nyiraryo, ari we Kirisito. Reka rero Kirisito abe muri wowe cyane, kandi nyuma yo kuba muri wowe akubabarira ibyaha, akubabarira ibintu byose wakoze bitari binejeje. Haleluya. Kirisito abampera umugisha. Haleluya. Ndakubwira rero ngo gira intego yo gukunda Imana, nayo izagukunda. Haleluya. Bivuga ngo umuntu. Wabaye umutoni ku Witeka arabebezwa. Tujye tubasha guteteza abana bacu, tukabatetesha, tukabaha urukundo rukwiye, tukababwira amagambo meza. Yaza ababaye, ukamubwira uti: "Chéri, humura, pole, ndabikora neza." Kirisito nawe abereyeho kugira ngo aze kuduha urukundo, aze kutubwira amagambo y'ihumure, nubwo hari ibyatumye duhahamuka, hari ibyatumye dutakaza équilibre, ariko Kirisito aje kutugeraho kugira ngo aduhereze amagambo y'ihumure. Niyo mpamvu Yesaya yanditse aya magambo kugira ngo abwirwe Abisiraheli ngo Yerusalemu mbese bari mu bihe bitari byiza, ariko Imana yo mu ijuru yurutse amagambo y'ihumure ku buzima bwabo. Natwe rero Banyarwanda, ndababwira kugira ngo mwakire ijambo ry'ihumure, nubwo hari ibitumye imitima yacu ihabuka. Haleluya, Yesu ashimwe. Iyo dukomeje gusoma, urakoze, urakarama, ukomeje gusenga mu izina rya Kirisito Yesu, amen.